igihe tukimara gukora n'ikiganiro nahise mbona ko Rashid ari mu bucuruzi kuko njye nawe ugini rero uko biri kose uri gutanya abanyarwanda kandi ubizi neza ko nawe uri kubikora ubizi ko abanyarwanda ngira ngo urabizi eida n'ikintu cyiza kiriho uvuga ko jenoside yakorewe abatutsi yabaye uhari bakora muri iyo koperative baga muri ubwo buzunguzayi ngo nabana b'abahutu ako kanumva yakavuze kuri nuzo muri kiganiro cyiwe uguhita wumva ko muri make isagaragaza we yarari we aho yafite we yarari kuvugira nyiro yagiye amaze kugenza gute kuba bavuga gufunga Rashid ntabwo bigeze bintumura ahubwo njye nabonaga biri gutinda kuko nabonaga byanze bikunze afite imbaraga kandi afite courage. Ndagusuhuje kandi ndagushimiye ukurikiye Kwezi TV muri aka kanya ndavuga abantu bari mu Rwanda batwereka ko dukurikiye kandi bakora ibiganiro byacu ndetse n'abari hanze y'u Rwanda turabakunda cyane dukunda ibyo mudushyikira byo mudibitekerezo ndetse na courage zituma turushaho gukora aka kazi koko bashakira ibiganiro birushaho gukurura ibiganiro mpaka byubaka bigamije gutanga ibitekerezo birushaho kugira icyo bimarira umuryango nyarwanda muri rusange. Reka rero naturi umuntu yitwa Fulgence araza kutwibwira byisumbuyeho n'umuntu muri iyi minsi muswa kuvugwa cyane bijyanye n'itabwa muri yombi rya Hakuzimana Abdul Rashid. Uyu muntu yahuye na Rashid navuga mu buryo butunguranye ariko bushingiye ku bitekerezo yatangaga kuri Rashid TV aza kumusaba ko bagirana ikiganiro akamuha ibitekerezo bivuguruza ibyo Rashid yavugaga ntago yegemeragwaho na Rashid ndetse tuganira iruhambe inyuma ya kamera yambwiye ati kuba Rashid bari baramufunze narayibonaga ko ariho ari kwerekeza reka ngo umwana murakoze Theo kandi manze gusuhuza abantu bakurikirana Kwezi TV kandi mbifuriza amahoro n'imigisha kugira ngo bikomeze kubana nabo. Reka Fulgence wenda numara ko twibwira amagambo makeya uhita utubwira wamenyanye Rashid gute umuzi gute? Ntacyo nyine nabyo ndabikora kubera ko naje ariko nanone mbere uko dutangira banze gushima Imana yibashije kumbasha kugira ngo ngere kuri izi kamera zo Kwezi TV kuko nabwo ntabwo ari ibintu byoroshye kugira ngo ujye kuri izi kamera so noneho unavuge ibintu bijyanye no kubaka u Rwanda cyangwa no gutanga umusanzu ntabwo ari ibintu umuntu wese apfa kwishoboza ariko urumva Imana ibinshoboje kamera nkazijyaho kugira ngo nanjye ntambutse umusanzu wanjye nabyo mbanza kubishimira Imana ari nabyo ngira ngo nko mu magambo nk'atatu mbanze niragiza Imana Mana nziza Mana igira neza twongeye gushimira none mu gitondo nk'iki ngiki ku burinzi bwaba bwabanye natwe kongera gushima ko dukanguka turi bazima ndetse ukadutera imbaraga kugira ngo tugire ibyo dukora bya buri munsi iyo neza yawe himbarizwe tugeze mu mwanya kugira ngo tugire ibitekerezo dutanga kugira ngo dufashe abandi bagenzi bacu ariko mbere ya byose nuko natwe tuba tugomba kwifasha kugira ngo dufashe abandi ndagusabye rero kugira ngo uyobore kino kiganiro kandi biri bituvemo byere kuba ibyacu ahubwo byo gufasha society nyarwanda ndetse n'abagenzi bacu tuba tukwiragije tubisaba tunabyize mu izina rya Yesu amen. Nitwa Kabasha Ishimwe Fulgence warumbajije uti n'injya gutangira mvuga ikintu ukuntu nabana narahuye na Rashid kugira ngo ngere aho nkorana ikiganiro nawe kuri Rashid TV. Nkanjye urumva ndi umunyarwanda kandi nkoresha social media yo mbonye umwanya urumva mbane gukurikirana ibiganiro kenshi na kenshi mukora kugira ngo ndi umufana wanyu cyane utabakunda Kwezi TV Theo ndagufana kandi courage merci kuko uburyo ukoramo ibiganiro biranshimisha cyane bigaragaza ko uri umuhanga so urumva rero nkabikurikirana nza gukurikirana Rashid habona ibitekerezo atanga gusa nyine urabona nkabona mu ntangiro ze akavuga ko nawe ari kugerageza guhuza abanyarwanda cyangwa nawe ari gutanga umusanzu kuri society nyarwanda ariko nubwo yavuga ko ari gutanga umusanzu nyuma ho gato yakinjiramo nyuma y'iryo jambo ukabona ko ibintu ari kuvuga ku ruhare rwanjye nkabona ko ahubwo atari umusanzu ahubwo ashobora kuba ari gushaka kudusubiza ahantu twaturutse ngira ngo aza gukora ikiganiro hamwe aza kuvuga bagishyiraho iyi minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda ngira ngo urabona ko nawe yanyuze ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zitandukanye bamubaza ibitekerezo agenda bivuga hari ikinyamakuru kimwe yanyuzeho abatanze igitekerezo abaravuze ati ngo ubumwe bw'abanyarwanda ngo nawe ari kugerageza kuba yashiraho itafari cyangwa ari kugerageza nawe kuba yabuhuza ariko urumva akabuhuza anenga mu kunenga ikintu cyambera nenze cyatumye mpaguruka we yarahagurutse we yaravuze aravuga ngo abantu bavuga ko umwe bw'abanyarwanda cyangwa kera abanyarwanda bahoza rumwe ntabwo we ngo ahuza nabo ngo kuko ngo umwami Rudahigwa ngo haraho yageze ngo aravuga ngo n'uwahekwaga yigenze agiye kubidetaya arasobanura avuga ngo n'ubundi ngo kera hariho abatutsi n'abahutu kandi abatutsi barakandamije abahutu ibyo bikari byo n'ubundi baravuga ngo abantu bakomeza bagenda babire babica hejuru ntabwo yemeranya nawe ngo ahubwo nibamukurikire we abayobore yaho umuntu urubyiruko nanjye ndi muri iki gihugu kandi nitwa umunyarwanda kandi ngira ngo urabona ko nitwebwe ababwira numvisha ngize ikibazo ndavuga ni rero nkangi ibintu nakuriyemo kandi nabonye nanjye bishobora kuba byarangize effect rifaka uyu muntu ntamwihanganira urabona ko nimero za telefone yarazitangaga njya inbox ndamwandika ndababwira rero ndabona ibintu uri gukora sibyo kuri iki kintu wavuze gutya kandi iyo ntago mpuza nawe biba ngombwa ko tujya kuri kamera nabukoreye ikiganiro cyacu kuri Rashid TV narakibonye mu kiganiro wenda kuba bataragikurikiye wavugagamo iki mwajyaga impaka kuki hari ikindi kiganiro yatanze kuri Rashid TV aravuga ngira ngo urabona simbizi abantu bose bavuka baba politiciye baba bari kuza baba bari kuvuka bavuga bavukirana kuri social media everyone ubona nta hande bafite target ni ku mateka y'abanyarwanda nawe nyine ubwo baratangiye kuri Rashid TV atangira gusobanura aho abatwa bavuye aho abatutsi bavuye aho abahutu uko byo byagiye biza ngo ayo mazina ngo abisobanura mu kinyarwanda ngo abatwa ngo hutu mbega agenda abisobanura akorege nubwo bisobanura nkabona ibyo ngibyo nta kintu kimwe bitumariye kuko icyambere nawe ntabwo yarahari nawe no gusoma nibitaba ari gukurikira nawe ntabwo yarahari kugenda yatanga ubuhamya kavuga ngo gene bakoze irizina ngo abatwa wenda risobanure no guterateranya nibitabo cyangwa se nibe bibitabo bimwe ntibivugaho rumwe nibitabo bimwe ntibivugaho nabo ntabwo bivugaho rumwe ndavuga ina ariko rogewe hari proof byibuze gewe hari mfite nakereka abanyarwanda igaragaza ko abanyarwanda kera bahoza rumwe ahubwo bagatanywa n'abazungu nkuko politike nkuko twe tubyiga niruzongera namuherezaga je namugine rero kagewe kantinyuke nge nihereho ariko namubwiraga kuri Rashid TV so sinzi nyine nabonye abantu benshi nyine comment bambwiye nabi let's go nubwo nanabitindaho umbwira nabi n'uburenganzira bwabo sinzi na hano wenda nabashobora kubona bambwira nabi ariko courage gende tayari nubwo bantu ka nta kibazo na kimwe mfite gusa nuko giye numva nanjye ngomba gushyira itafari kuri societe nyarwanda byaba bigushimisha cyangwa bitagushimisha ngikindimo no kubaka u Rwanda so welcome numbwira nabi nabwo nta kibazo nzabyakira nuvuga ngo wenda icyo nari ngiye kukubwira jewe numva biri ngombwa ko ngiye ngomba kumuha proof nihereyo ndabwira ngende umunyarwanda navukiye muri uru Rwanda mfite ababyeyi bambyaye mu 1994 ngiye mvuka mu muryango numva ko jenoside yakorewe abatutsi yabaye ngiye ntabwo nari ndi guhirwa nubwo nari mutoya ari imyaka 7 byinshi narabirebaga guhera muri 1990 ibyaberaga muri iki gihugu nta nubwo nari nuyikuru ya hano Kigali byinshi narabirebaga numva ko ari amateka menshi nanjye nzi guhera muri 1990 amenshi ngenda yazi kurinda tugeze uno mwanya none ibyo namubwira ni wenda giyewe niba mvuka muri uwo muryango sibyo bitwa ko tutahirwaga je nkaba mfite muri bene wacu batari n'abakure nabo barokotse jenoside yakorewe abatutsi ndetse hari nabo yahitanye ugasanga twebwe ni badutuye inaha twitwa abahutu bene wacu batuye wenda nka hejuru za Rurindo cyangwa batuye hano hepfo mu majyepfo bari gukorerwa jenoside kandi amaraso mufite amaraso turi family imwe ni koko niba koko abantu bajya ku mbuga nkoranyambaga bakavuga ngo abahutu ngo baturutse mu majyaruguru ngo y'Afurika ngira ngo kanere kubitindaho kuko si byiza urumva ko bakagerageza kugaragaza ngira ngo ujye bakurikirana bari no hanze baba bari gutanga ayo makuru bari no kubyigishwa nari kubyinjiramo kubona bafite courage kandi ukumva ko basa n'abantu bafite ukuri havuga ni umuntu uriho mukuru waza ajya akicara no kuri kamera tukicara kansobanura icyo kintu buryo kiwacu ushobora kuboneka turi abahutu tukabonekamo turi n'abatutsi kandi bamwe bakaba barapfuye abandi bishwe n'abandi kandi twese twitwa umuryango umwe icyo ni ikintu cyonyine gihari kigaragaza ngira mu mateka ibintu bifite ibimenyetso nuko ari ibintu bitaga kwihutuza yego ngira ngo abantu bajyaga bafata ugasanga umuntu umwe yavuye mu bwoko umwe yagiye mu bundi uziko byabaye ugasanga umuntu afite iraktiranga munini yahinduriwe ajya mu wundi bwoko ibyo nabyo ngira ngo byarakerekana ko bitari ubwoko mu isano y'amaraso aya ngira kimbaze neza ndi kuvuga hari abantu mu mateka batubwira ko bakora icyo bita kwihutuza kuva mu bwoko umwe kajya mu bundi so byumvikana ko rero umuntu bitari nk'umuko gusa byashobora ko umuntu umwe ava mu bwoko umwe kajya mu bundi byarashobokaga cyane byarashobokaga cyane kuba wava mu bwoko umwe ukajya mu bundi bitewe na classe sociale nk'uko twego tubyiga nk'uko byari biriho bitewe n'icyiciro urimo ukaba wakwimuka kajya mu kindi none uwo ashaka kudutanya abona nta yindi politique ashobora ko yakoresha kudutanya Sofita vuga ati bari abantu barakondamije kandi namwe murashoboye ifoke namwe mwabigaranzura kandi mu bigaranzura kugihita kiburwango none bitewe no kubyigisha nabo babyigishije bafasha nabandi kubyigisha bizirangira bibaye nkaho ari ihame kuko nkari ukuri ukabuzi neza ko niba ya uri umuhutu ubwo nyine uri umuhutu nta koko nibyo koko nkuko babivuga bifite ahantu mwaturutse ntabwo muhuye n'abandi urumva rero n'icyo gihe nakoze Nicho nenda gakoba natanga niyo message nabaga natambutsa kugira ngo mwereke ko ibyo ari gukora ari kugerageza kwirengagiza amateka kandi yase. So iyo message wayitanze mu kiganiro mpaka wagiranye na Rashidi mu gimpaka. Impaka zibaye icyo twita debate akenshi arye birangira habonetse umwanzuro habonetse wenda utsinzwe uvuga ati hano urankonvense uranyemeje. Ikiganiro mpaka mwagiranye na Rashidi kuri Rashidi TV cyarangiye mufashe uhe mwanzuro. Urakoze cyane nubwo nanditse kuri bumbaza icyo kibazo. Bo nukuvuga ngo urabona Rashid sinari munsi twahuye gutya nkuko nawe duhuye dukorana ikiganiro bure rero umuntu yenda hari ukuntu reba umuntu ukabona inzira arimo giye tukimara gukorana ikiganiro nahise mbona ko Rashid ari mu bucuruzi kuko ibyo avuga nawe ntabwo bimufasheho ari muri business urumva amaze kubona ko umuntu ari muri business kandi bamuteye muri business ye nge nanje kwigwa musagarira Kuna abantu bakurikirana abandi bakurikirana icyo kiganiro je ntabwo nigeze mvuga menshi nabaye nkuminimizaga cyavuga ni isosi iyi projet yiwe na yemena misosi bakamuraburiza kuko ngira ngo no muri comment batanze baravuze ngo icye kuko yakoze twakoze part 1 na part 2 baravuga bati part 2 muzayishireho ngira ngo nayishize hatinze aribyo kugira ngo nyine projet yo umungani ikorere business kuko urumva je niba twaturi gukora ikiganiro kandi turi mu kiganiro maka game itambona yuko we ari gukora business mbonye ko ari muri business nta mpamvu yo kumuvangira gusa natambukije message yanjye ho gatoye nanga kuvuga byinshi kuri we ya gusa twanzura ko je nawe gini rero uko biri kose uri gutanya abanyarwanda kandi ubizi neza ko nawe uri kubikora ubizi ko abanyarwanda ngira ngo urabizi eida ni ikintu cyiza kiriho uvuga ko jenoside yakorewe abatutsi yabaye uhari kandi byinshi waranabibonye ubivuga nk'uwabibonye so rero ibyo urimo uri kubikora nka business ariko urimo urarengera kuko urimo uratuvanga ibyiza rero waduha umurongo ahubwo ashyiraho ibuye ugashyiraho itafari kuko nyine ababwira ingeho uburyo watanga umusanzu wo kubaka igihugu kuko niba jenoside yarabaye ureba uburyo nawe wakubakamo igihugu uburyo washyiraho itafari urabuzi so rero kuba uri kubwirengagiza kandi ubizi uri muri bizinesi kuraje nuko rero urabyo nuko ikiganiro cyarangiye kuko nta mwanzuro na muke tugeze dufata foruje watakimeze gutari igihe uva mu gikorwa ukavuga uti umusaruro gikorwa n'ingiye mu muntu uhagaze gutya wowe atashimeze uti bo ikintu kimwe urabona bino bintu yenda umuntu abari kuvuga bitinyuka ukajya kuri kamera ukavuga byanye ibintu byaranze amateka y'abanyarwanda kandi ubona abantu bari gukurikira bari benshi kandi buri wese bari gukurikira mu buryo bwe ikintu kimwe navuze si ukweri abantu bamwe ntibaragira ngo nange ndi umwe na Rashid iki kintu cyonyine numvise mfite ikibazo ngira ngo mfite petit frère nawe mu bintu by'itangazamakuru ngira ngo icyo kiganiro yaragikurikiranye yarahamagaye yarantuka urumva ni muri umuntu wanjye no bucura n'umwana w'imyaka itarenze munsi ya 20 arantuka ati yabatukiraga iki yavuga ati reka wowe uratinyuka ukajya muri ibyo bintu ati ibintu uri kuvuga ati umbabarire cyane ibyo uvuga yarabinenze cyangwa ya nuko byamuteye ubwoba urabona wenda nk'ubu urabona wenda twebwe urumva jenoside yabaye tureba hari abana bavutse hasi yacu babyumva nk'amateka none bareba uburyo kibiteye ubwoba yakumva naho uri kubivuga hano bwo kongera guhamagara nubwo mwamuri inshuti nimero leta ashyiraho akantu ati umuntu uvuga ibi bintu no ubwo urumva rero nawe yarahamagaye ati wowe uratinyuka ugahura na Rashid noneho arangiza ukamuha n'ikiganiro ndakwinise ko wabonaga ari mara yobya abantu kandi abantu bari kumukurikira kandi nanjye nka mfite uburyo mbyumvamo kandi nanjye nkumva natanda igitekerezo mbigirene habe naragiye urumva icyo nakoze numvaga nanjye hari itafari nashyiraho ryo kumwereka yuko arimo aratuvanga gusa njye nawe wanyibona ko ari muri proje ndabyenda sinavuga byinshi ariko ngigitekerezo cyane cyari cyo urumva giye nigenda nibyo ntegereje arabwira okay reaction abantu bari bugaragaze hari umuntu ushobora kuntekereza ko wenda kumva yuko nanjye ndi mu nzira imwe nuriya mugabo nje cyonyine cyane nyumvise ngize ikibazo naho ikindi cyo kuko ngiye bindimo nanjye n'urubyiruko gushira itafari kubaka igihugu nk'abandi so hanyuma furuje umaze gukorana ikiganiro nawe iminsi gashira indi gataha ukabona itangazo ryari burivuga yuko Rashidi yatawe muri yombi reka twe no kugera igihe yatawe muri yombi bavuga ngo Libi yamuhamagaje watekereje iki hanyuma bavuga nto ngo bamufunze batekereje iki bo urabona yuko ngira ngo bwa mbere bigeze bamutumiza itangazo amakuru arabivuga yanagiye yaranabivuga ngira ngo avuye yaranabivuga ngira ngo urabona ko avuye nibwo yakoze cyane yakoze ibiganiro byinshi cyane ahaba kuri channel yiwe yari yafunguye yewe n'ahandi ubona ko noneho afite iki afite courage gusa nyine ndagira yewe na nkanjye nk'umuntu wanariza nabonaga iki yahagana nge naraharebaga nkabona ahubwo agiye kwibaza nkavuga ubundi abantu hari hehe aho agana ni hehe Mabuso oya tureke ibya Mabuso aho yaganishaga n'ugusenya wena nubwo yagenda ubona ko ari kugenda bebera ariko ajya kugenda ikiganiro yakoze cyane sinzi niba waragikurikiranye ariko wanageze ahagaragaza uwo ari we bimwe yagenda ahishahisha ngira ngo ari kuvuga ibya ziriya proje ngo bamutwaye ziriya proje batwaye hari aho noneho yageze ageze kuri iyi ngiyi ngo y'abazunguzayi ngo niba yari afite ngo koperative y'abazunguzayi barayihagaritse niba baragize gute none hari akantu ahise agobekamo aravuga ngo kandi iriya koperative ngo uyu narebye ngo ubona ngo abana ngo banga abantu bakora muri iyo koperative baga muri ubwo buzunguzayi ngo ni abana b'abahutu ako kantu umva yakavuze kuri muri kiganiro cyiwe uguhita wumva ko muri make ahise agaragaza uwo yari ari we aho yafite aho yari ari kuvugira nyine we yagiye amaze kugenza gute kuba bavuga ariko mbere akivuga ibiganiro bye byose ntabwo ako kantu yagashiragamo abona ko ari kugenza gute ari kugenda agacinga ariko gena namaze kubona ko byazinze bikunze bizarangira agenze ate abivuze gufunga ko none ntabwo byagutunguye gufunga Rashidi ntabwo bigeze bintumura ahubwo gena nabonaga biri gutinda kuko nabonaga byanze bikunze afite imbaraga kandi afite courage kandi ukabona ko buriya niba umuntu ari gukora ikiganiro Misa y'ukona kigize abantu barenga ibihumbi 10 bari kugikurikirana misa y'umwe kigishyiraho rumva ko hari abantu babona bari kugenza gute kandi no babona n'abantu bari kumumotiva ubwira courage abo bantu ubwira courage rega burane nabo bababiye ubwira courage kandi neza nawe azi neza ko ibyo ari gukora arimo aratandukira ko abantu n'inyungu zabo urabona no kuvuga ngo politique y'u Rwanda ifite abantu benshi bayigenda inyuma cyane kandi batanayishaka urumva ari ukoze nka kure bakakubwira ngo courage hagiye birangira uguyemo ariko bwo kunyunguza bo barimo barareyisisa ukurumva niba bari hanze bakabwira twebwe turi ntanga mwe mukore gutya kugira ngo bo hariho bibereye hariya babone ijambo cyangwa babone ubuhungiro babone nuko babwira amahanga ngarebe inaha noneho bakakubwira uri naha courage vuga kandi ukavuga ibyo batavuga birangiye gutya bo barimo ki barareyisisa ubu muvuga ngo nk'ibintu biri gukurikira enda hanze ku mbuga nkoranyambaga ni Rashidi ni mu Rwanda bitameze neza ngo ni kagatsiko ubuntu uvuga ngo nabyo bigiye gutangira kugenza gute kuvuka iyo ukurikiye hano ku Kwezi TV twakira abantu benshi batandukanye urabizi ko unsaba ko tuganira n'abandi batwagiye tuganira abantu bazi n'abandi turi kubipanga twebwe turaba liberale iyo ushaka gutanga ibitekerezo utaje gutukana utaje kuzana amacakubiri ushaka kuvuga ibintu uko byumva tuguha umwanya ntabwo turobanura ibitekerezo turababerare so ariko iyo dutumiye umuntu hari ibintu runaka muraza katanga ibitekerezo uko byumva abantu bamwe bakamutuka abandi bakatwerera uriya yatumwe n'aba icyo kintu cyo ukivuga iki kimwe myumvira y'abanyarwanda hari n'undi wavuze ko abanyarwanda ku mpande zombi ari abaheza nguni bo urabona ngira ngo urabibona siri twenda ku Kwezi hano biraba irangurabeni ziko hano wowe wakira abantu batandukanye Kamere kuri Robert Mugabe ndanamukunda cyane kandi nahari ndamusohoje Imana imumugisha ku bitekerezo cyatanga ndamukurikirana arabona ryatanga nk'ikiganiro inyuma kuri comment tukabona abantu baramutuka ntibamubwirana neza ngira ngo nanjye wenda ubwo nanze kino kiganiro umushobora kuvuga ati dore umwana w'intera hamwe nawe yaje n'ibiki biki cyangwa se basanga arananutse ngo ni intera hamwe ya reaction z'abanyarwanda zo ntago zabura gusa ikiriho cyo buriye wemeye kuza hangaha kubatanga umbutsa message yawe byose uburi tayari kubyakira hashobora kuntuka cyangwa urushobora no kuvuga ati wenda courage wenda abanyarwanda bari kubohoka cyangwa umwana yatinyuka kuba yajya kuri televiziyo akavuga ibintu nk'ibi ngibi wenda hari n'uwabona ko byubaka yewe hari n'ushobora kubona ko bisenya gusa muri ngewe numva ko bitagomba kuba byasenya kuko intego yanjye no kubaka ntabwo ari ugusenya gusa abatukana bo ntabwo babura kuri cano nk'izi ntabwo babura kuko regeze ni cano z'abantu bakuru girangiza abana nazura zisi zibaho ashira ikiganiro bajya bano kabona kigiza views 1000 ya urazizi zo ni bagenzi bawe izizo ni z'abantu bakuru ubona ko bakoresha ubwonko batekereza urumva n'abantu bakuru ntabwo challenge zabura ntabwo ese ubundi yige kureba nka RPF abantu discussion nation wa generali abarito na colonel yige kureba imyaka bafite ukabara mu myaka urugamba rwo buri yugo rwabayemo usanga barabajene b'imyaka 20, 18 ariko ugiye kureba abantu ubu ngubu nkuko tanze urugero uti muri umuntu wanjye usanga abantu ubu ngubu ku myaka 25, 30 no gutwika bakimanukira nta myaka 100 ibindi nto bibabaza ibintu bireba ubuzima bw'igihugu ibintu bireba iki ngo oya ibyo ni bya politique bagomba kubijyamo icyo kintu cyo ukibona wiki hari umupasiteri umwe witwa Apotre Mignone bigeze kuvuga ati iyo ndebyo by'urubyiruko dufite mu mbona bigoye ko twazabana abantu bazarwanira igihugu mu myaka iri imbere cyane kubeshya ntabwo mugiye ukora byo baragoye biragoye kugira ngo ejo hazaza tuzabane abantu bazunga mu ryaba ngaba batubanjirije aba general kuko hanini yenda no kugira ngo wenda ubone nanjye natinyu kuko bino bintu ntago ari ibintu byoroshye byaranamvunye kugira ngo ngibi mbe mbitekereze gembe naza kuri kamera kugira ngo nabo bari mu bantu batumye nanjye numva ko nanjye nafati ya mbere ngashyira itafari kuko intekereje igihe batangiriye abenshi bari hasi yanjye barabana bato natekereza nka president natekereza ba generali natekereza imyaka bafite n'igihe bafite ubu n'igihe batangira urugamba rwo kugira ngo bahore igihugu habona benshi bari no hasi yanjye urumva duhereye kuri president wa republika wari uyoboye urugamba afite imyaka 64 64 yuko 27 bishize usanga afite 37 cyari urubyiruko ari generation yawe kunguko ariko ibyo bitekerezo iyo commitment abenshi bari hasi mvuze wewe nkore urugamba yari afite abantu babana batoya bari mu rugamba bufite iyo spirit bafite iyo myumvire ya gusa nyine ndamushimira cyane n'abandi ndabashimira kuko igitekerezo bagize bataza guhaguruka ntabwo Rwanda warugeze ahangaha hano ubwizi kamera ndamanzicayeho wenda bari mumbwira ati nkurebye yenda nko mu Rwanda cyangwa ukareba urubyiruko ukareba generation bo no gutwika bakimanukira impamvu ya mbere hani nge mbona bituruka ko babyeyi kuko uruko warezwe ni kukura kukuru umva babantu benshi bari gushaka ubuzima bworoshye kuko n'ubuzima busa naho bukomeye busaba gutekereza urumva rero ntago abantu benshi bagikunda ibintu byo gutekereza aragatarime numva ngira urubyiruko ngo umutwe ngabukoresha yiyogoshesha gusa ufite umuntu ashaka bakatigora mu gutekereza umuntu aravuze ngo ngiye umutwe ngukoresha niyogoshesha ya ubwo rero numva hari impamvu kandi ngira ngo abanyarwanda abantu bundi baba bakwiye gukora kandi bagomba kugira ishaka impamvu rogiye nk'urubyiruko arukangurira gutinyuka bagatekereza kuko nibo Rwanda rw'ejo ngira ngo bose imyaka bageze murabona ko bari mu barasaza ifuke agomba kuboneka indi generation kandi urumva ntabwo byagaragara ko iyo generasi hari takoze bumva ari umuntu agomba kugaragara kubera ko yakoze gena abakangurira gukora bagasoma ibitabo ega nabo bagatanga ibitekerezo kuko kudatekereza n'ubundi ubwonko nta kintu baba bukumariye ntabwo baba buriho niyo mpamvu rero wenda njye icyo numva nabasaba no gukora bakareka gutwika ibyo byo kuvuga ngo nta myaka 100 none se Rwanda rukeneye abantu batekereza kuko badatekereje birangira rugiye hafi ngira ngo urabona ko no kugira ngo amateka y'abanyarwanda agere hariya n'abantu benshi birengagije gutekereza kandi banatangiza batekereza nabi haje gutekereza nabi duhura n'ibibazo nka birano byo abanyarwanda twabonye nabyo Europe wena telebyo byukusa karaba n'abakuru baza ayo mateka n'abakiri bato bashaka bayazwenda barayabyo cyangwa barayasomye ukareba uburyo icyo nakita kwakira amateka no kubasha kuko nkuko biza kuvuga kumuga nkuranyambaga turona ibintu byo guhangana no gutukana ndetse n'ibintu birimo ibintu byamoko cyane ubona ibintu bizarangira gute ibintu ubona amaherezo yabyara yaje ndetse uhita unavuga kuri ya ministeri ugeze gukomozaho akazi ubona ifite kameze gute bo tewa biragoye gwenda nk'iyo cyenda uvuzeho kuvuga murabona bizarangira gute ibintu bisaba imbaraga nyinshi kandi maze kubona ko aho bigeze ubu ntago imbaraga zisaba ari z'abasaza kuko akazi kabo baragakoze kandi bakoresheje imbaraga nyinshi harasaba urundi rubyiruko rukore kandi kugira ngo rukore nuko rugomba kubanza kuyoboka rigaburiya wowe utanga ibikurimo ntabwo ushobora gutanga ibintu bitakurimo so rero nukuvuga ngo hanini impamvu ya none no kutaboneka no kuvuga ngo bino bintu bijyanye n'amateka y'u Rwanda abantu bakuru bafite virusi kandi kugira ngo babwire ko iyi virusi ari ikinyoma nabyo n'ibintu bigoye kandi kuri buri mpande zose utagira ngo n'uruhande rumwe bafite virusi so urumva rero virusi nayo hanini iyo yifite kwa kundi nyine nkubwira ngo biteruka mu burere uko mwana abonye wabo bakuze nuko nawakura ibyo asanze wabo ni wanyu waravutse ugasanga nabantu bakunda ibintu byo kwiga birangira wizi uvutse ugasanga wanyu nabashakashatsi nabirangira wanyu bamushakashatsi uvutse ugasanga wanyu ni ibisambo bisakurangira nawe maze kuba igisambo ariko uyu uvutse iwanyu ugasanga nabantu bakunda gushakashaka kandi ugasanga nabantu bari mukuri ugasanga nabwo ari abantu bajagaraye nawe uvamo uri umuntu muzima ngiye ikintu numva ahanini twebwe nk'urubyiruko usaba cyane kwirengagiza amateka y'iwacu kuko ngiye mpamya 100% amateka dufite y'iwacu si meza ntabwo ihamya ntabwo iwacu dufite ari meza nayo twigiye iwacu ntabwo ari meza ahubwo twebwe harandi tugomba gukora ariyo y'ubumwe ari byo narumviye ndibuze gukomozaho none hayo ngayo twebwe tugakoresha imbaraga nk'izo rw'urubyiruko narwo rwatanze imbaraga zawo rugakoresha tukareka iby'abageye tugahera ngaho tukavuga twebwe niyo abanyarwanda tuzi neza ko hari ibyo twebwe twumva biribyo kandi tukabona leta yacu ariko biganisha n'ukuri natwe tukongeramo indi imbaraga mu ndi nk'urubyiruko kuko ngiye mpamya ko tudukoze nk'urubyiruko abo bose bakuru bashaka kugira ngo babitubebemo babidusigiremo babona ko bari kurushwa n'ubusa kandi nabo bakatuyoboka furira dusoza ikiganiro gira ubutumwa utanga ku bijyanye n'ibyo ubona bitangirwa ku mbuga nkoranyambaga ku bitekerezo bitandukanye abantu batanga ubutumwa cyangwa se inama ubatanga ku bantu uburyo bakwiye kujya batangamo ibitekerezo bo ubutumwa natanga kamanze kubuhereza aba bakuru kuko nibo bari kwangiza urubyiruko bagiye kugenda ntabwo nahamya ko bakwifuza ko twagira u Rwanda nk'urwo bakuriyemo Rwanda ruvuga ngo ntuzajye kwakanaho kuko akanaka ari inzigo cyangwa ari ikibazo simamya neza nabwo n'ubwo wenda baba bari kuvuga ntabwo mpamya ko bifuza urwo Rwanda kuko hano numva ko nabo bari kuvuga ko bari kuvugira u Rwanda ndifuza ko bifuza u Rwanda rumeze neza twese twibonamo ari ngewe teho nakubona nkumva nta kibazo nabamba no kumva nta kibazo tugahahirana wagira ikibazo nkagutabara nanjye nagira ikibazo ukantabara ntugira ikibazo mu nkirangagisi rumva rero ma uko biri kose niba batabyishimiye ko ibyo bintu byazabaho badahari ntibadufashe abavuga ko ari ikinyoma cyangwa mbona ko hanini wenda kubera virusi barimo basi nibatureke twebwe nk'urubyiruko turi kwiga amateka yatuyoboke ngira ngo hanini rumva buri wese ntabwo ari ibintu by'umuntu umwe ni ibintu bigomba gusaba kugira ngo dukore turi benshi ariho ngira ngo wenda byatumye nanjye nkura kino gitekerezo wenda mu nama nagira ngo wenda nsoza mu gitekerezo byatumye nkura kino gitekerezo cyo kuvuga ngo natwe nk'urubyiruko reka dukore kuba twakora kandi nuko tugomba gukora twirengagije amateka y'ibyo twakuye iwacu ngira ngo hari akantu kamwe nayo nateguye ngira ngo nshaka kugira ngo nasabe n'abantu badushyigikire ahubwo nani bagenda kubivuga nanjye hari igitabo ndi gukora cyitwa My Part in Rwanda History uruhare rwanjye mu mateka y'u Rwanda uko urumva ndi umunyarwanda hari ibyo nabonye kandi ubuhamya bwanjye hari benshi bushobora kuba bwafasha mfite n'abandi bana turi kubifatanya ngira ngo urumva n'abantu bamwe twiteranije tutari benshi kandi dusaba n'abandi kugira ngo nabo badushyigikire kandi nabo batugereho n'abana urubyiruko ruvuka mu muryango yakoze jenoside n'uruvuka mu muryango yakorewe jenoside si no kuruvukamo ubwo n'urwarokotse jenoside kuko kiragiye n'umwana wese yararokotse uko nawe yarari muri starago urumva nawe arimo arahirwa rungoro dufite urubuga rwa YouTube channel ushaka kugira ngo tujye turanyuza ibiganiro twebwe dugerageze kunga ubwo bumwe turukoreremo turuhuriremo dufashanye mu bitekerezo byibuze nubwo bataba benshi ariko niyo baba batanu niyo baba bijana ibitekerezo bikaba bazima byibuze bashaka kuba bakora igitekerezo cyacu kikagerwaho cyo gutanga umusanzu ku Rwanda urumva rero YouTube channel bajya baradukurikirana aho bakadufasha bakadushyigikira iyo naho cyane cyane cyo dukeneye ni ibitekerezo kuko urumva u Rwanda niba rukeneye kugira ngo rubone urubyiruko rw'urufasha tube dukeneye inde cyane cyane nizo dukeneye cyane badusura bakadufasha bakadushyigikira kuri urwo rubuga Golden Brain TV rero Golden Brain okay so n'uvuga ngo ubwonko buryaye cyangwa akaza hawe kuko n'uvuga impamvu tujya no kubitekerezo twabije dusanga nta kindi kintu buriya imikino Imana yaduhaye n'ubwonko kandi ubwo ubwonko bwacu nibwo bukora ibi byose no kuba ndi hano no ubwonko nawe kano kazi no ubwonko ya ubwonko bwo bukoresheje neza bifasha abantu ariko bukoresheje nabi babyara ibintu bya bibi cyane urumva rwo ubwonko bwacu ni zahabu impamvu tugomba kubukoresha neza tukifatanya kandi tukabasha kuba twayobora urubyiruko rugenzi rwacu urumva rwo nababwira karibu buri muntu wese ashobora kuba batugana tukaganira kugira ngo natwe dushyire societe dutanga tugire umusanzu dutanga kuri societe so reka ngushimire Fulgence nshimire buri wese wakurikiye ibiganiro byacu mbibutse ku Kwezi TV Fulgence twakuye duhujwe n'ikiganiro ntabwo nsanzwe tuziranye nabandi benshi mubona twakira ku Kwezi TV nubwo buryo duhuramo iyo ushaka gutanga ibitekerezo uratwandikira cyangwa ukaduhamagara ukatubwira icyo ushaka gutanga igitekerezo tukakupangira umunsi tukaganira gutanga ibitekerezo mu bwubahane mu tugamije icyiza tugamije kubaka societe ni kimwe mu bintu duhikaza kandi ntabwo duheze inguni twebwe twenda twakira ibitekerezo by'abantu batandukanye tutirengagije ko iyo tubwiye kuzaza gutukana cyangwa kuzana amacakubiri turakubwira ngo ntabwo umuyoboro uzabona ko kwezi rega namwe muri abanyarwanda yego ariko ubundi gutanga ibitekerezo kuvuga ibintu uko byumva kugira icyo unenga murabizi twebwe duhura n'ikibazo cy'uko umunsi dukora inkuru ukumva uri ku ruhande rw'uko wakiriye umuntu Fulgence uri kunenga kanaka cyo tukabona umuntu uri kwataka wa wundi ariko wese aravuga ibitekerezo kwa byumva ngiye uri ahangaha ndi kukubazanye mu kiganiro so mujye mutwumva mu bitekerezo byanyu ariko mushyiremo kubahana mushyiremo ubumuntu so reka rero mbashimire nshimire buri wese kuri kiganiro nshimire na Fulgence mbifuriza mwese kugira ibihe byiza na ubutaha